Tubahaye ikaze nanone mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyiza bya puwaro ndetse turebe n'ukuntu twazihinga iwacu mu rugo tudafite umurima. Izi ni puwaro rero tumaze gukataho tukiriho imizi, naziguze mu isoko ndavuga umva ngomba kwitegura nanjye mu minsi mike simbe nkigura puwaro rwose. Tugiye rero kujya kuzihinga. Ntibikiri ngombwa kugira umurima munini kugira ngo uhinge puwaro rwose. Nanjye ahantu mba nta murima ngira, uyu ni umufuka njyewe nujujemo itaka mfumura ku mpande, ubu ngubu niho ngiye gutera puwaro zanjye. Nk'uko tubikesha igitabo La Santé par des Aliments cya Dr George Pamplona Roger, paje yacyo 304 na 305, puwaro ni icyo kurya gikungahaye kuri vitamine B ya mbere, B ya kabiri ku rugero ruto, ndetse na B ya 9 cyangwa se folate ku rugero ruringaniye, calcium, magnesium na fer cyangwa se ubutare nk'imyunyungugu. Ifasha cyane mu gusohora imyanda inyuze mu nkari, bigafasha abarwaye gute. Ni icyo kurya cyiza kandi ku barwayi ba bronchite na sinusite ndetse na constipation iyo iriwe ari mbisi mu masalade. Ngeze aho rero intoki zirananirwa, nshaka igiti rwose si ukwirarira. Ndarangije rero guhinga rwose, dore mu mpande turimo hanyuma no hejuru rero nzajya mbereka burimo ninza kuhira uko bizaba bimeze. Iri taka riracyarimo amazi, ntabwo nuhira none, ndaza kuhira nimugoroba. Ndejeje da, puwaro zanjye rwose zakuze sinaburara. Nyuma murabona ko hamezemo n'utudodo, naratugemuye none nahinze dodo hano, nazo mu minsi mike ndaba nzirya.